za nakumena hije mfita imbere yanjye mu kizuru mwifashane urubyiruko rushishoze mbere iyo gukundanira ku mbuga nkoranyambaga Dr. Murangira Warib urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwasabye urubyiruko gushishoza mu gihe bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane cyane bazi basabiraho inkundo abenshi baba bagamije kubashora mu bikorwa bibi birimo no gucuruza abantu je hawari wakundanira online okay uyu ntacyo mutwe inkuru twawumvise reka tugende utarana ikomeza nubundi nayumvise hari ibintu rero mbona RIB nayo ikabyamo none se uko abantu bakundanye barabijyamo gute nuko abantu bari gukundanye ariko nibyo gute se none se gusuzi ko ariho icuruzwa ry'abantu hanyuma human trafficking ikorwa kubera ko abantu bakundaniye online none se wagize ngo umuntu sajya kugucuruza atari uko mwabanje kumenyana atandukanya gucuruza n'inkundo erega yes birashoboka cyane birashoboka umva rero nyine imbuga nkoranyambaga ndemera yuko hari z'abantu bahuraho bakadatinga hari imbuga nyine zina hari zabyo ehe ese kuki abo bo baba baziriho nyine baziriho niyo mpamvu none se kumbe none se gukona nano icyaha ntagaricyaha urugo rwubatse rwahure kuri Facebook nyine uwo namahirwe ya kera ariko nago bishobora kugukundanira muri Facebook nanjye byambayeho yego najyaga kureba umuntu twakundanye kwa rubangura nkasanga bamwe byabacangiye ku gikoka niho havuye ya terime kera cyane hashize nivuba ariko ntabwo nibaza abantu gukundana online bihurira he no gucuruza biraharaho bihurira cyane rwose ese wajya gucuruza umuntu utazi cyane birahura gucuruza ubuzi ntabwo bishoboka nene se umuntu ujya kumucuruza ari uko mutahuye nane murahura tandukanya gukundanira online no gucuruza rero umuntu atangiye kugira ko yagukundiye online murahura bikarangira n'ubundi yagucuruza birashoboka birakunda ni nkuko mwakundanira online mugahura akakwica yego ibyo byo abica abandi ntabwo baba bakundaniye online oya nyine ni ibintu bishoboka hari ibintu muri guhuza gye ntari kumva hari ugukundana kwanza biri ukwabyo no gucuruza n'indi case turumvikana ese ubundi mbabazi wowe wajya gucuruza umuntu utazi utaranabona utarahura nawe ku buryo umucuruza ku muntu wirunaka urugero ucuruje DJ Brian kuri M ntabwo nahurira nawe online ngo mucuruze ntaramubona nawe ntarakubona ntabwo bishoboka ese human trafficking ese abo bantu bacuruzwa bangana bate bafite imyaka ese ubundi abantu bacuruzwa kugeza kuri ingahe ni ryari umuntu afatwa nkoho yacurujwe ku myaka ingahe ni ku myaka kugira ngo twumve yuko byibuze ari n'umwana watekerereza kumenya ubwenge akamenya no kubona byikura reka inkuru nyisome kugira ngo byibona nibyo turi kuvuga iki kinyejana cya 2021 cyazanye impinduka mu ku mbuga nkoranyambaga ku buryo umubare munini w'urubyiruko rwaba urwo mu Rwanda ndetse no ku isi bamara amasaha menshi y'amanywa nijoro bari ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye izo mbuga harimo benshi bazi bazijyaho bagamije kuzikoresha mu bikorwa bigize ibyaha muzo urubyiruko rwayobotse harimo Tinda ikoreshwa mu gushaka abakunzi. RIB isobanura ko mu minsi yashize hari abasore batawe muri yombi abo basore bandikiraga abakobwa batandukanye bifashishije urubuga rwa Tinda bakamara igihe bavugana ku buryo bahuraga nabo batazi. Reka njewe hari ibintu nshaka kumenya sitinda gusa hari n'ibindi byanki bya harya nibiki hari izindi mbuga nge urwo nzi n'urwo rwitwa ngo tinda bajya gushakiraho ngo abakunzi ariko cyakazamana mwararaburije ahubwo banze umenye uyu muntu ujya tinda yo
nabonye abantu babikoresha niyo uri uhuye n'umuntu uyikoresha birasona yego iyo muri onorayine barakubwira ngo muri metero hari umuntu barakurabura cyane ariko si bibi imana yanjye nukwiheba se kuzikoresha neza nukwiheba se ni kuko kuvuga ngo abantu bizikoresha byo ntibikunda sinzi ibi bintu nukwiheba oya kuburyo ujya gushaka umukunzi ukajya cyewe ufite umuntu w'ishuti yanjye ni haba yanakuye umugabo muzima se ariko hano Libre nagaragaza ko hari abantu batuye muri yombi baganishwa n'igifungo cy'imyaka 25 bagacibwa n'amafaranga miliyoni ku bijyanye n'iki kuri ibi n'ubundi bya ya trafficking human byo gucuruza human trafficking bahuriye gutya babasaba urukundo bagahura bajya guhura nyine ngo babonane baganire bikarangira bafashwe ku ngufu bamwe bakabacuruza ariko na abantu b'imyaka ingahe bahura izo mvuga nta bana bazijya erega je hagohoterwa nago bigira imyaka warubize uretse gatoya ariko muremera yuko hariho n'umuntu wihamagarira rero hoterwa emi reka tureka n'aba bantu ishyira imbaraga mu bantu bahohotera nibyo nishyire n'abantu bagira uruhare mu ihohoterwa alo seje hari umuntu ninde mba natumye gufungura iyo telefone iyo urwo rubuga kugira ngo turuhurireho ko turuhuriraho yakoresheje telefone ye ninde nanjye nakoresheje iyo ninde mba natumye arangize ibintu mukabigira big deal bene aka kageni wowe ufunguye telefone uri mu Kampala ariko sha ariko emi ushobora kuba utazi ukuntu bano bantu bishinze none ha rero hano ubu nk'umugore w'imyaka 35 wagumiwe waheze kwishyiga mu rugo ubwo nawe bazavuga ngo bamufashe ku ngufu mbiswa tewe hari ibintu ushaka kumenya mudufashe bantu mubishyiraho urwego rw'ubugenzacyaha RIB nimba abantu bari guhohotera nibyo nta nubwo twemera ihohoterwa hano mu Rwanda aho riva rikagera ariko nimwicare murebe munahwiture bariya abantu nabo baza bikurira ihohoterwa aha ngaha nimba mutubwira yuko umujura muducungira umutekano aba nzagenda mu muhanda ndaretse telefone umujura azaza yibe kubera iki nze mbarushye ngo bahibye telefone tugende ndi Kigali undari Burundi undari mu Uganda undari mu bindi bihugu funguye urwo rubuga na warufunguye ariko si ubundi mwaretse kuzifungura nicyo bashyizemo imba nicyo bagashyizemo imbaraga kuko ntago nibaza umuntu wikurira ihohoterwa nawe bene kano kajya nibwo noneho aba bakoresha social medias zitandukanye ikindi kandi bajya banareba n'imyaka njye ntago uzambwira ngo ufite imyaka 28 29 30 ngo bagufashe ku ngufu ze gute bagufashe ku ngufu gute birashoboka ariko se nta ruhare wagize muri iryo hoho oya njyewe gufatwa ku ngufu mvuga ntago ari birabyimbaraga ndi kuvuga ndavuga bino bya online ibi bya online ngo baragucuruje bantu ba muri RIB dufite injajwa z'abakobwa muri iyi mihanda baragenda bakicuruza bakifotoza amafoto bakavuga yuko bari ese kuri Tinder hari ikintu ntari gusobanukirwa upostinga ifoto yawe ni nka WhatsApp ni nka Instagram cyane bashyiraho amafoto yabo none haza umuntu yagukunda abari wana nimero yawe se adresse urazimo hiyo mufukanye muri inbox abo ngo bakoresha ni ukuvuga ngo baranachata wabona ifoto ni nka profile akakwandikira nawe akakwereka iyiwe mugacata mugahana nimero mwese ubwo reka nkubaze emi ariko nyine barabahwitura bari kubahwitura mu buhe buryo abo bantu babikora kuki badakoma urusyo ngo bakome n'ingasire uyuwe wagize uruhare mu kuza uvuye Kampala uje kundi ewe bona no kuvuga ngo niba ari kuri Tinder bashaka abakunzi ashyiraho ka gafoto ko ewana atwika nyine bya danje rumudamazera wihogora areka ahubwo nanjye murukireho yitwa Tinder kanze nyita ntaje nijyana numuriza ntiyijyanaho yijyanaho ubwo nanjye ejo bazaza bavuga ngo nahohotewe ubona ndimo ndabwira ngo ndimo ndashaka kujyaho ni ukuri njyewe hari ibintu nimudufashe mutubwire nimba aba bantu ihohoterwa rirahari kandi turarirwanya aho tuva tukagera ariko mugaruke no kubihamagarira ihohoterwa
bamubakorera iki mujye mubabaza ngo uko byatangiye nafunguye funguye urubuga jewe ribu hari ukuntu murera abajeye yego nta munsi numwe umu victim wamubara hikosa ariko se uyu mu victim we yaravuye ugasanga avuye ikantarange avuye iyo araje ngo baramucuruje hari n'abajya kudiringa ahubwo ibiciro baza gutanga ibirego iyo byanze kandi ushobora gusanga kuri tinda bariho abagabo bafite abagore icyane n'abagore bafite abagore bakoze uburaya kera bashaje kuri ubu ari gucuruza abana b'abakobwa turabizi hari n'ababajyana mu bihugu by'abarabu ibyo byo birahari turabizi ahubwo ibyo nibyo mwakabaye muri kureba ibyo nibyo mwagashyize n'imbara nago siko nigeze gupostinga hari umukobwa wambwiye rwose nimushaka kumutubwira tubaha amakuru ati boss baho bamfata ku ngufu bakankoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umugore wahakankubita ibyo nibyo murabona kureba ahubwo ibyo bibazo by'abantu ariko banyakubahwa urajya kureba umugore urashaka kumbwira ko njyewe ntabwo ushobora kunyumvisha nimba umuntu atwaye umuntu mu kazi ariko agiye kumucuruza hari uwo duheruka kuvuga ubu yanze kugaruka mu rwanda ngo twaramuvuze ntari ibi yari amaze kuzengereza abana b'abakobwa ngo bajyanye mu kazi kumba agiye kubacuruza mu barabo yamuhageze atari ko wajya umenya ubwenge ati urahari ariko ni gute uri ibyo bintu nibyo byakagiyemo imbaraga byagashyizwemo imbaraga hari ikindi kintu kintera umutwe nimba ibi bintu bimaze umwaka umwe ibiri bivugwa bavuga yuko umwana bamutwara bakamujyana muri Omani akajya kubaho nabi uyu munatongo we yemerera iki kugenda kari ibyo byose ujya gukora iki ujya gushaka akazi kandi bakubwira ingaruka ziriyo Nimbururubuga urugiyeho ubwo rero niba amatwi ari mu rupfu atumva nimuhame hamwe bayamene reka bapfe kuko you guys hari ibintu hano muri gukomeza gushimashimaho kandi mwagakwiye kubishakira umuti nta munsi n'umwe mbisubiremo mu victim abarwaho nk'ikosa ariko se ko bajya bavuga ngo nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano ninde nyirabayazana ninde wakubwiye ngo ngwino ufungurize imbuga nkoranyambaga kugira ngo uhurireyo na DJ Brian muhure ejo azabona tayi yawe ifite hari dufite abakomisiyoneri muri iyi mihanda hari abakomisiyoneri b'amazu ari n'abakomisiyoneri b'abantu hari n'uwo numvishe ejo bundi umugabo we yakubise ndakumwica ngo bahuriye kuri urwo rubuga ngo bafite ukuntu rero bafite ama app ngo bagafata ifoto akishyiraho amataye akishyiraho amabere meza akagenda akipyotora ubwo rero ngo baba barakundanye umugabo akazajya yohereza umufungo nageze kuri airport ntaje kureba umuntu uje kumutwara ati se uwo ntegereje ari hati ni ngesheri dufite ibibazo by'abari gusambanyirizwa mu kazi dufite ibibazo by'abantu ati se iyi foto amwereka ifoto ati njye ndashaka uyu njye ndashaka uyu muntu niwe dukundana niwe nohereje amafaranga yanjye mvuye muri amerika nje kumureba kugira ngo dupange ubukwe uyu niwe nkeneye kandi byahe byo umukobwa ati ninjye byahe byo ndarakubita adakubita se amafaranga ye yarayariye yawe none urashaka kumbwira yuko uyu muntu umukoze iki kintu arajya kukurega muri ribu bikunde paramudiyo ribu mudufashe tujya ariko bafata uwo muntu kuko aba ari umutekamutwe bafata uwo mukobwa umutekamutwe se hari umuntu yibye hari uwo yibye ubwo se yari yamweretse none se ngenzire apu ninjye wazanye apu muri telefone ubwo bazaha n'umuzungu uzana snapchat bakazana n'ayo ma apu naho ngenda zira ubusa ahubwo none se ngenzareke kwifotoreza muri ka snapchat ngo nse neza arashoboka nimukangurira abantu kumenya gukoresha neza izi mbuga nkoranyambaga naho kumbwira ngo umuntu yayifunguye ari Nyamirambo ndi Kacyiru duhuriye kuri iyo apu tunazungumuza uponyonyo turacata turahura duhuza urugwiro nitumara gukorana ati ariko hari n'undi muntu mwajya kuramukanya umutangemo pase bayibaye barazitanga ariko mana ndababaye ahubwo hakabayeho ariko rero nabyumvise kuri snapchat ubukangurambaga bwimbitse
Umuse na mbuze Snapchat ejo nabyumvishaho numvishaho umugore. Ripi zagijya gukomanga kuri burugo buri rugo ngo turebe ko hatarimo Tinda. Ntago bibaho. So. Cyangwa sano mu gihugu bayice nkuko TikTok nabonye bayiciye muri America. Ariko TikTok yo niba mbarere nibashaka bayice ni Kigali. TikTok. Uzambabare TikTok cyangwa mukanye. TikTok. Iraruya abanira babo. TikTok. Umurongo wa telefone. Ariko. Umurongo wa telefone alo. Isiwa ife malo. Aramutse neza de Brian. Aramutse neza. Minga nawe yitwa. Nawe. Yagi. Karambe. Nawe aramutse neza. Ndeka mbyukiye mu mbuga nkoranyambaga. Mwirirwa mujya kwibambazaho mwatunaye mwashotewe ariko wajimoye none jada ahita birakariramo birakariramo byabiye birakariyemo n'umuramurakaye ariko di ariko iyo tubwire nitwa Fulgence Gatere kandi karurumpa ikintu cyo kwimbuga nkoranyambaga tumumva ukuntu umuntu yijya yigemura ntabwo mbyemera ngewe baramuderevaringa kuko nizo mbuga nkora yambaga niho bawazijyanye cyane iyo ugiye kureba uwo muntu yego nukuvuga ngo rero ibyo uri buhurireyo byose kuko nta muntu wagutera umugozi wo kujyana ingaruka zabyo ugomba kwirengera ingaruka zabyo thank you n'abantu bakundana n'abantu bo ku mbuga nkora yambaga nabo bakagombye kujya bamenya yuko nyine umuntu afite ubushobozi bwo kujyaho akihindura akigira mwiza ibyo Brian Mukanya yari avuze ngo ntago nanjye ntaba kwifotoza kuri Snapchat ngo nse neza nanangiza ngo suko niba utafite gufata urugendo ngo ujye kureba umuntu nyawe umuntu nyamuntu mukundane umuzi waramubonye ukayizera iby'imbuga nkoranyambaga ni ukuvuga ngo n'ibintu byakagombye kuba bihabera nuko niba warabyemeye cyangwa se warabyakiriye niba kazajya baza ngo birizareza ngo babafashe ku ngufu cyangwa se ngo babahohote kubera yuko nta muntu uba wakubwiye ngo ujye muri izo mbuga nkoranyambaga kuva nakera hose imbuga nkoranyambaga ni ikintu nyine kigaragara neza ko wajya kureba umuntu ugasanga gikoreshwa n'ukizi mukundane cyangwa se mumenyane ariko muzagire mu bintu by'ishinga cyane rwose akugira uzajye kwinyigira nyuma ngo hehe ngo navuye ngo n'umukumbuga nyambaga ngo sanga ngo siwe ntabwo ibyo ngibyo ibyo ngiye kwemera ahubwo abo ngabo baba bari kurega cyangwa se batanga ibirego aribo bajya babashyira muri mu bibazo aribo bajya bafata nk'abantu bakagira ubwenge kubera ko ntabwo ngiye mbyumva ngewe kare urakoze cyane emi karama turi kumwe cyane mukomeze tugeze izo biganda byiza tuba twatezeho amatwi ku isi hose yego ntimugakureho urushinge nyabwo ariko ubu nimurukuraho mujyayo mbabaze mbabaze mwabanyarwanda ariko reka nkubwire uwigemuye hano ribu yagakwiriye kujya ikomurusiga koma n'ingasire ikareba ku mpande zombi dufite abantu bigize imburamukoro bashaka gukorera kuri social media gusa birirwa bacatinga kurya iby'ubuntu bakarya umuriro ukomora kwa telefone alo ngo mpa amafaranga yifotoje ikibuno yagihengetse ejo bundi yaciye kuya alo twaramutse ngo jihad aritarakara nyine ukabona karahaye mumbarize abyukiye ku mbuga nkoranyambaga ibisata byambayeho byakugendekeye bite mbona guhamagara nako murashaka mugahara utunimero yego ngo wabonye umukunzi hari umukohereje se wowe wijyanye rimwe na rimwe noneho ugasanga n'amafuta asize ufaye yego mukavugana noneho ukaryoha ko kukatura ugashyuha ngabo rimpisazanye kizimyamwoto ryari ugiye kwitegera buyawe ujye kumureba yego iyo ribu ntayihari kugira ngo ujyayo niwe wabitekereje ukajyayo
Ati mwese kutari mwuri utano sanga ibirori biri mazirangira niho ya arumuntu urimo mpamakuru nta umuje guha n'umuntu wandukire ba kwitunganya ukareba se meze neza niki ndakugendeye ngeze Kigali ariko nyine abantu bra nagumye ngira kanje ko kuvuga ngo ndabanza mamagare ambwira ahagaze mbe ndi kumubona nsanga ari umusaza nkatanemere nke tu rwose aho ndi bukomeze ngo ngere nsanga nimbiye we nsanga nakosa kiza urayo umuhungu mayi kane aturi he nindi mondo intwagaze ahana ini nakubonye fone nayikweho nsubirayo ubyomba numva niyemeje ko kujya guhura n'uwo muntu nari bukomeze nkajyayo cyane ariko wigiriye inama wisubirirayo wigiriye inama wisubirirayo ku ngufu ihayi urakoze cyane kandi nahavu shama niyo nta muntu babafashe ku ngufu njye mamya ko nta no ku ngufu hano aba okay haba umuntu yifasha agatumuka wenda kubana cyo cyabyumvikana ko umuntu ufite ubwenge butekereza ushyira muri mindi akamedita ntago bira bintu biba urakoze cyane ntago bibaho hanyuma nimburibuze kugira inzara mukanya urahana ari hose hatandukanye hano mu mujyi wa Kigali hari ahantu hitwa kuri TikTok hano Nyarutarama bateka neza cyane kandi nibiryo babikugezaho kugihe ahantu uri ahari ho hose kandi ibiryo biryoshye ejo narabitumye ndarya numva meze neza uje ndaza kukodaringira wahamagara rero kuri 0782 2121 0021 ubundi uzambwira uko bihagaze ukeneye kurya saa sita urafite inzara ndaba mfite inzara cyane kunyodaringire ndebe yego ndakodaringira nka bya biryo wanyodaringiye kuri ntuza kuri nge handi naje kuri grid nka bya bindi uyo nyodaringira ibindi nk'ibyo wariye ejo eh ku murongo wa telefone alo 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 waramutse neza waramutse neza shari wanjye nari ngukumbuye no kukuvugisha urakoze cyane mani guheze ya dinayeme mu mwaramutse waramutse neza kenny dj kabos ese ni mwebwe kabo ni twebwe karameshu utaruherutse ra nene nguwe ko nari nayina gukumbuye ariko twaranagusengeraga muri cyagi ari urwari iza ko message yanjye wayibonye ngo narayibonye ma kabisa noneho kuri gera turi kuvuga byo kwigurisha buriya njye navuga yuko bujya iyo wishyira imbwa bujya yishonje irakurya sinzi yuko rero wahohotewe byiza ni uko rero nabo bazagukoramo akazi nabonamo umugati niba nakuzanye nkagira uwo nkuhereza mo nanone mo pase akagira icyo yivura ndizera yuko nanjye ntazabura icyo mburamo azama nanjye byiza yuko y'abakobwa nuko bagakwiriye kugira ute kwicunga ahubwo bakihesha agaciro nose ni gute ujya gukundana n'umuntu ntumuzi ubwo n'igise ko atari n'umuzima ahubwo uri gucatana yegura wagakwiye kumenya ko ati abantu muziranye ni benshi wakwiye gukundana nabo ngaho muziranye muri sosiyete usanzwe uziranye nabo kubera ngo ukundane n'umuntu ntumuzi n'ubundi azasanga ya mafoto akoresha saye yasanga atari n'umuntu ari wa muntu ukoresha imyuka icyiza burya ni uko natwe twajya iyo wiyubashye n'ubundi ugategereza ubona uwawe mu gihe kandi uti inkundo ntabwo ari ngombwa izo kuronora inkwi
Murakoze. Urakoze kabombe. Hano hagakwiriyeho kuba ubukangurambaga bwimbitse. Noneho ribu nitunga gatoki aba bantu bari gusangwa ku mbuga nkoranyambaga cyangwa bari guhura ku mbuga nkoranyambaga ugasanga umu victim wo kuri izi mbuga nkoranyambaga bafungura nawe bakwiriye kumushakira ka message ke kakamugeraho ariko mugiye bari kubarera abajeye umuntu niyakurebye gutyo ushobora no kujya muri ribatarandebye bakamuhana ariko se iyo wafashe telefone yawe ribu yarakubwiye rimwe kabiri gatatu ribi ho rivuga ngo hari abantu bajya gucuruza abantu mu bihugu byo hanze buri munsi ribi irabivuga ese kuki ariko umuntu akaza akagushuka ngo tugende nawe ukagenda reka rero mujye muhura n'uruva gusenya turaje mukanya